kandi mwiza kandi yego ndabagabo banyangire hahiye koko ndeberara cyangwa kigabo ngo kirama bitatu ngo nindangisha nyigarurire amagana atanu akora nahanjye ntagorwa pe yewe yindi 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 ndeba ntacuye pe hahiye koko ndi kubona mere ryanjye rigihagaze ndi ubwo buriya cyangwa kigabo nk'ikibekera ugize ngo sha abona kibeshye pe ugize ngo kibere rirahagaze nta kibazo meze fresh cyarangiza ngo bitatu yego we yewe buriya nta mugabo sinzi ikintu yanenge kabisa Si wa mugabo se wo hindiriye amaye mo passe
umva ahubwo kunambiye murano wundi mugore mu buzima bwa songera kuroha kandi hindira namuhaye bitatu kamuganga mugarurire siko hindira yatubwe cyangwa yari muhaye arayaduhe rega nukajugeranya gatego ahuhaye bitatu mu mugarure cyangwa hindira ubgarura kome katuze nasatanga chonde urabeje uramugabo nabo yakurengereza 5000 Yaguhaye bitatu none wonshyiza kuri 5. Iyi si nimero se wowe yimana. Sana turebye, amafaranga singaje nayakwereje. Umva, zirebe n'ushaka kunamuhamagara. Shangiye kumuhamagara. Nyonze icyo urambeje sha. Iyi mbaga y'umugabo ndi kuhe yahereza ku cyundi buno. Amafaranga angana kuriya. Ngiye kasa kuma. Yego. Agaba banwa. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. C'est un peu plus de Le téléphone number you dial is not available. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Le téléphone number you dial is not available. Ushobora kuruhukira atari muri Nova Star. La Nova Star tubafitiye amacumbi meza ateguye ku buryo butangaje. Akarusho kacu kandi uruhukiye muri La Nova Star aruhuka yiyumvira akayaga gaturutse umusozi wa Rubavu. La Nova Star iwacu mukiriya n'umwami.